Bikubere akubaha Imana Satani aramusaba wamugerageze Yobu ntiyatsinzwe yagumye mu Mana Yesu nashimwe none mwene data afite umusaraba tuhacyaganira kuri ya zaburi ya Safu wa wundi witegereje abanyabyaha yarangiza akabona ngo baguwe neza kuruta abakiranutsi hanyuma ngakumva icyamubera cyiza yabigana akagwa kuko yabonaga bamurusha ubuzima bwiza n'uwasomye zaburi kirimo na gatatu uzibuke yuko ubuhamya tanze nawe byakubayeho si impamya neza ko utegeze uhura n'amajwi agutuka akutukana n'Imana yawe sishidikanya nzi neza ko ahuye na Satani kagucyuje akakubwira ngo niba umwana w'Imana ngo pfukama ngo undamye ngo hibi ngibi kuko ari nje wabigabiwe ukamenya ko na Yesu yaje mu isi kandi sari wayiremye ako se kibi yaramwegereye yarangije aramubwira ngo niba umwana w'Imana pfukama ngo he kubyisi kuko ari nje wabigabiwe kandi yabwiraga wabiremye ariko Yesu yarambaye umubiri wa mubiri nyine umeze nk'uwo wambaye w'ibyifuzo nubwo buryo umurokora ajyabaho ari umuntu w'Imana ndetse abanyabyaha bakamukoresha bo babosi biwe yaje nababwira ngo agiye gusenga bakamutukana n'Imana ye hari igihe umuntu agira akumva amajwi avuga atari kwa mugani ibi ndimo ni ibiki ndaruha nigorira iki urifata udakora ibyaha se ababikora babaye iki ariko nusomye zaburi irakwigisha ibintu bikomeye Bwo nsoma ku murongo aho wa kane sanga uyu mugabo witwa Safu we ngo yakurikiranye n'uburyo bajya bapfa yaravuze ngo kuko batababazwa mu ipfa ryabo ahubwo imbaraga zabo zirakomera bishatse kuvuga ashobora kuba afite imitungo yakuye mu byaha yagira ku rwego rw'ibimubabaza akabikemuza amafaranga akivuriza ahashaka akarya icyo ashaka bigatuma rero ubona imibabaro ye ntayihari ariko nubwo uyu mwanditsi yatubwiye ngo yarebye mu ipfa ryabo ngo asanga bagira imbaraga ngo zigakomera ntabwo yatubwiye uko izuka ryabo ya hari ijambo nasomye muri Bibiliya ry'umugore wa Yobo ngo yabwiye umugabo wati urinda uhangayika ngo urahimbaza Imana urwaye indwara y'ibishyuti iyo mana uririmba uvuga neza ikumara iki kuyakwiciye abana kakumaraho umutungo ukabura umukene wari umuntu ukomeye abagaragu bakabakuninira ntawe uhamagara ngo akwiture ibyo wamukoreye n'ifite zawe zikazi gucyurira iyo mana ni iki kimupfana nawe gituma uyihimbaza kandi urwaye noneho umudamu wa Yobo abwira Yobo batumva rero ngiye inama naguha nuko watoka Imana ukipfira nawe reba iyo jambo umfashe kuri tekereza yavuga ngo yanamubwira ati tuka Imana ubeho wakumva hari biri mu ruhengekero ariko yaramubwiye ati inama nakugira nuko watoka Imana hanyuma ukipfira nko kushaka kuvuga ngo ituka igitusi kibabaza ikwice iyo bavuga ijambo ryiza nakunze yavuze ngo naho yanyica nafa nkiringira tekereza kuba Imana iri kukwica ari yikwishe warangiza ukayibwira uti n'ugunyishe ariko ndakwiringira nyemerera ibintu bitekerezeho Yobu yaravuze ngo naho yanyica napfa nkiringira ije kumwica ije kumubabaza ngo reka zapfa kiringira ubanze wumve ukuntu byabikomeye niyo mpamvu uyu mugabo w'izaburi we yavuze ngo yarebye iherezo ryabo ngo ntibabazwa mu ipfa ryabo ngo ahubwo bagira imbaraga ngo zigakomera ariko yirengagiza ko batajya bazuka
uruzi ko ikintu gikomeye cyaba kizaba ku bantu bo mu isi ariko bazapfa nk'amatungo batazagaruka uruzi ko ibanga rikomeye tugendana ari uko wowe uzamera nk'urubuto ruzima nugira mu gitaka nubwo uzaba warabuze umubiri wawe impande zavuga ukazuka umubiri wa Kristo waruzi ko tudakwiye kwigana abanyabyaha ngo tuvuge ngo baguwe neza ntibababara kandi tumenye ko bazabara igihe cyose mvara nkubwire tuzishima iteka Pawulo abwira abatesalonike ngo mumaranishe umubabaro kubwira ayo magambo umva nkubwire tuzishima iteka nta kintu kiruta icyo muri byavuze ngo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye ngo maze nitumirwa ngiye gupfa zagira ibyishimo bidashira umva nkubwire uyu ubona umuntu w'Imana umubwira uti twebwe turiho none n'ejo ariko abanyabyaha bariho none gusa ejo habo cyahari uyu mwanditsi zabo rero yaravuze ati rwose narebye nuko bapfa bona agifuje ngo nuko bapfa ariko nuko atamenye iherezo ry'uko bizarangira katambiye ko bazutse se umva twebwe rero turiho none n'ejo kandi igihe cyo kubaho kwacu mu isi kitubabazanye cy'akanya gato naho mu gihe kizatunezeza cyuta ibindi igihe kiteka umva nkubwire cyubwire umubabaro wawe utamubabaro we wa ndwara yanjye we imana namize niyo napfa napfa nyiringira kandi nzazukana ibyishimo bidashira imana iguha umugisha wenda wabuza abawe n'ibyawe byose bivuge ko nayo uyabinyuzemo bibere mu mana bizagushumbusha ikiruta byose